neza amahoro y'imana iki gihe rero hari mbona kabari birababaje kandi birababaje cyane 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 umuntu akagenda ku buzima bwawe akagenda ku buzima bwawe ngo ukore iki wazanye kuri social media ni ibiki nta kintu bizakugezaho nta gaciro aho kugira ushishikazwe n'iterambere rya mwene so ukumva ko ahubwo kumusenya cyangwa kumurwanya ari byo byanditse niba bavuga ngo abo umwami yahaye amata nibo bagize gute nuko maze iminsi rero hari inkuru ye trend kuri kiyovu cano y'umuntu bita yago umwana w'itaba baramurwanya sha nakwibuka abantu yagiye afasha nakwibuka abantu yagiye agirira neza aho niho babaye abantu ndimo kugira gute mu kumurwanya ariyo mpora nibuka nkavuga ngo na Yesu abo yakirije abana nibo bagiye bamugirira nabi bagiye bamurwanya so ariko nyirizina ijambo navuga bakagize urukundo n'ibindi byose n'ibindi byose n'ibindi byose